kumererwa neza uri hose, ukaba ukunda kandi ukurikirana ibijyanye no guteka kuri channel ya Udahogora. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ukuntu umuntu ashobora gutegura inyama z'akabenzi cyangwa se inyama z'ingurube, ukazitegurana n'ibyo kurya bindi. Urabona ko twebwe twabiteguranye hamwe n'amashu ndetse n'umuceri. Rero ngiye kubereka uko tugiye kubitegura. Ibyo turi bukenera harimo izi nyama, harimo amavuta, white pepper, turanakenera kandi soy sauce ndetse na sauce tomate. Iki ni ikiro n'inusu cy'inyama z'akabenzi cyangwa se z'ingurube. Hanyuma rero turanakenera n'ibirungo bindi bisanzwe, ibitunguru, poivrons, turakenera n'indimu, igitunguru cy'umweru, turakenera tangawizi ndetse na sereri. Nibyo turi bukenere mu by'ukuri mu gutegura izi nyama. Ziraba ari inyama zumutse ariko zidakakaye cyane. Rero ndatangira genda nzikatamo uduce dutoya. Urabona ko ni inyama z'iroti, ntago zigiye zirimo amagufa. Inyama z'akabenzi rero benshi bakunda kuzirya cyane cyane mu kabari, bakavuga bati ziraryoshye. Abenshi bakanibaza ati se umuntu yazitegura ate aramutse azitetse mu rugo iwe? Ariko biroroshye cyane. Bisaba gusa kumenya nyine uko babigenza nuko babikora, kubera ko nanone uko zitegurwa bisa nkaho bitandukanye ho gatoya n'ukuntu umuntu ategura nk'inyama z'inka cyangwa izindi nyama, kubera yuko biba bisaba ko uziteka umwanya uhagije zikagenda zigashya neza. Rero muri kubona ko ndi kugenda nzikatamo uduce duto kugira ngo zize gushya ari inyama ziryoshye zimeze neza cyane. Ikindi gituma hari n'abantu batinya kurya inyama z'ingurube nuko hari igihe usanga hari igihe ziba zifite bwa burwayi bita ngo tenia cyangwa se rushe. Hazita rushe, ubusanzwe zitwa tenia. Rero iyo uri kuzikata ugenda ubireba, iyo zirwaye ubonamo utuntu tumeze nk'udusaka, utuntu nyine tumeze nk'utubumbe tw'umweru. Iyo uyikase hariya hatukura hagati nyine mu nyama ukabona harimo utwo tuntu, umenya ko irwaye, ukaba wahita ubireka kuyiteka. Gusa ni igihe waba wagize ibyago ukazigura nko ku bantu bakora amanyanga bagacuruza inyama zidapimwe, batabanje gupima ngo barebe niba zujuje ubuziranenge. Ubwo rero iyo umaze kuzikata neza, ushyira amavuta make ku ipanu cyangwa isafuriya, ikindi cyose waba ugiye gutekeramo, hanyuma ukagenda ushyiramo za nyama. Ntabwo ukoresha amavuta menshi kuko izi nyama nazo ubwazo ziba zifitemo amavuta. Hanyuma rero ugashyiramo umunyu, ukarindira yuko izi nyama ziri buze gushya. Hanyuma rero icyo nari ngiye kuvugaho aha ngaha nuko inyama z'ingurube ntago zikomera, ntago ziba zikomeye nk'ukuntu inyama z'inka ziba zikomeye, ariko ugomba kuziha umwanya, ukaziteka ku muriro uringaniye, ukaziha umwanya uhagije kugira ngo zize gushya neza. Iyo ikamutse nibwo ibiryoshye cyane inyama y'akabenzi. Rero ubona ko nagiye nyine nziha umwanya. Urabona ko zatangiye kubyaramo akantu kameze nk'amazi. Hanyuma rero ndashyiramo white pepper mvange kugira ngo ibi birungo nyine bigende byinjira muri izi nyama, zize gufata uburyohe, usange zirahumura kandi ziranaryoshye. Rero ugenda uzicanira gake gake. Murabona ko nka nyuma y'iminota nka 20 ku muriro usa nkaho ari mwinshi ariko atari mwinshi cyane, nuko nguko izi nyama zimeze. Ntago zihutana cyane, uziteka gake gake kugira ngo utaza kuzirya zidahiye. Hanyuma rero ndakamuriramo indimu. Indimu ituma inyama ubusanga zifite icyanga cyiza, ugasanga ziraryoshye kurushaho.
muzabigerageze guteka indimu mu nyama, muzambwira usanga ari byiza, cyane cyane inyama z'inka, inyama z'ingurube. Ahantu ntajya mpfa gushyiramo indimu cyane ni nko mu nyama z'inkoko, ariko ahandi henshi ushobora kuyishyiramo ukabona iyo zimaze gushya nyine zifite uburyohe buruseho. Nyuma rero ndagenda nyikamuriraho, urabona ko utubuto turi kugenda dusigara ku kamamiyo ndi gukoresha mu guteka, kugira ngo mbone uko ntukuramo nyine nkadushyira ku ruhande, kuko ntabwo nkeneye guteka n'ibibuto. Hanyuma rero ukavanga kugira ngo wa mutobe wa za ndimu ukwire muri izi nyama zose. Aha rero niho utangirira kugenda ushyiramo n'ibindi birungo bitandukanye. Ndabanzamo soy sauce iri butume zino nyama zisa neza, zigafata ibara ryiza kandi zikanongera n'uburyohe. Soy sauce iraryoshya, ariko ukanasanga ituma inyama zisa neza kurushaho. Murabona ko uko ugenda ugaragura zigenda zirushaho gufata akabara keza, ukabona zirasa neza cyane. Nimara kubona ko rero soy sauce yafashemo neza bihagije muri izi nyama, zahinduye irange neza, ndahita nshyiramo tangawizi. Tangawizi nayo ubusanga iryoha cyane mu nyama no mu zindi mboga zisanzwe, ubusanga iyo ushyizemo gakeya bimeze neza cyane, ariko noneho mu nyama biba ari umwihariko, biba ari ibindi ubusanga ziryoshye. Rero ndarapiramo tangawizi muri izi nyama, hanyuma nongere n'undi ngaragure kugira ngo nayo ikwiremo hose muri izi nyama. Nimara kubona ko, murabona ko rero zino nyama mu by'ukuri zakamutse, uri kubona ko amavuta asa nkaho yagiye ku ruhande. Iyo bimeze gutyo ubona hatakiri kuvamo ibintu by'amasosi, umenya ko inyama zahiye pe, zabaye neza nk'uko ubyifuza, zitetse ku muriro uringaniye. Hanyuma rero ndongeramo ibitunguru, hanyuma na poivrons, hanyuma nabyo mbigaraguramo. Kubera ko izi nyama nta sosi turi bushyiremo rero, ibi birungo bigufasha kugira ngo zigende zisa nkaho zoroha, ariko utarenze gushyiramo amazi cyangwa ibindi bintu bituma zibuze gushya zitumutse neza. Ibirungo byo ubwabyo bituma zisa nkaho zidakakaye cyane, ariko none zikaba nta n'amazi arimo. Ndashyiramo rero na sereri, hari nakase, nyuma nkomeze ngaragure. Nyuma yo gushyiramo za sereri na kase, ndahita nkurikizaho noneho gushyiramo poireaux. Ni za poireaux nagiye nkatamo dutoya, hanyuma rero ndazishyira muri izi nyama, kubera ko n'ubundi uba ukeneye kuzirya wumva nyine zifite ibindi birungo bitari ukuba zumutse zo ubwazo gusa. Ibi birungo bitandukanye umuntu agenda ashyiramo bituma biryoha. Mubona ko rero nshyizemo n'igitunguru cy'umweru, nacyo nari nakase. Ibyo nababwiraga ko utu tuntu tw'ibitunguru, poivrons bituma inyama nyine zizana akantu ko kuba zidakakaye cyane, kandi noneho kuko nta sosi uba uri bubirishe, ugasanga kubirya ku isahane birarushaho kugutera apeti. Hanyuma rero mbonye ko nshyizemo na sauce tomate nkeya iringaniye, ntabwo ari ngombwa gushyiramo nyinshi kuko nanone
izo tomate iba nyinshi mu biryo hari igihe usanga bifitemo akantu kameze nko gusharira. Rero nshyizemo nkeya cyane cyane ko n'undi nta n'isosi ngiye gukora muri izi nyama. Hanyuma urabona ko nyuma yo kuzicaniraho gakeya ku muriro uringaniye, urabona ko zegeranye zimeze neza, zahiye mu by'ukuri. Hakurikiyeho kuzarura, hanyuma ukaba wakongeraho rero n'ibindi byo kurya waba wateguye byo kurisha izi nyama. Ukaba ufite inyama nziza cyane z'akabenzi zumutse, haraka nanone zidakakaye kandi ziraryoshye pe. Ushobora kuba waramenyereye cyangwa se warariye za zindi bateka mu kabari zumutse cyane, ukaba wakeka ko izi ngizi hari aho zaba wenda zirutwa na ziriya, ariko nazo ziba ziryoshye, ziba zimeze neza. Ushobora kubigerageza kubikora ukaziteka, murabona ko zirasa neza, zimeze neza cyane. Rero twaziserivanye n'amashu ndetse n'umuceri bisanzwe. Amashu buriya nayo akunda kugendana cyane n'akabenzi, usanga bimeze neza. Amashu nayo nta kindi kidasanzwe, arakaranze gusa hakaba harimo ka pepper gusa, harimo black pepper, nta kindi. Nuko akaranga mu mavuta gusa na pepper bikaba birarangiye. Ndabashimiye rero ko mwakurikiranye uko twatunganyije ibi byo kurya, naho ubutaha mwari muri kumwe nanjye Udahogora Vanessa. Peace.